stay next to Haji, zigama imbaraga zawe kandi ube hafi ya Haji, ahantu Haji ari uzajya ukinira, kuko urumva Haji niwe wari umwataka. Bavuga bati uba hafi ya Haji ku buryo na technicity ufite baro uri buyibone ujye uyimuha, nayibona ajya yiguha mukinane hafi aho, biratuma aperi itavayo. Nyuma yaho ni naho twabonye bajya muri koroneri inshuro nyinshi ugasanga Kevin na Haji bajyanye, harimo abakinnyi nk'abandi. Aravuga ati stay next to Haji, but when you lose the ball just look, go to number 19 or number 25. Mufite umupira la hafi ya Haji 25 ni Daud, ariko nituutakaza jya gufunga, fasha mediane utume nimero 25 na Pichu badakina n'umupira badahererekanye. Ibyo nibyo bintu bari babwiye Keve isa cako gapapuro kugira ngo hatagira umuntu ubibona, hatagira ubimenya ibyo bari bamuhaye nka tactique. Ariko navuga nti tactique za Rayon Sport zari successful, icyabuzemo ni igitego nyine. Nyuma y'umukino rero Darkonovic ubwo umutoza bayamubwiye ati sigasira imbaraga za ibintu byo gukomeza wirukanka, ujya gutera kona, ujya gutera kufura, ibintu byose akaba ari wowe yarabizi. Biraza kurangira 90 kunanye. Ujye ubona Haruna uburyo akiniza match zikomeye, aragenda akabaza ati tugeze ku minota ingahe cyane, abakomeza baza kuri bench hasigaye ingahe, hasigaye ingahe, abagira ngo aruhuke iminota runaka. ariko babisobanura muri fitness, babisobanura gutya, baravuga ngo hari itandukaniro hagati ya speed na explosivity. Ntabwo ukeneye gukoresha ya pace n'ubundi watangiranye. Ruvumbu uriya niwe mwami wabyo, ibyo bintu niwe nabibonanye mu Rwanda. Ruvumbu ashaka kumara iminota 3 atari kugenda, ameze nk'utari muri match, ahubwo 30, ariko ahari buze gushiturira muri action y'ingenzi araza ko yabitse za mbaraga, wowe urimo wirukankana ikibuga cyose. Ibi bintu bya ruboneka gushitura no kubona guciyeho, ibi bintu bya ruboneka na Valverde bigira abakinnyi bake byo kutaruha. Oya na Kevara bisanganywe nuko hari ukuntu nawe fitness itari iri hejuru, bijyanye nuko avuye mu mvune, bijyanye nuko afite imyitozo mike. Anyway, match 0-0 urumva abantu nyine barasohoka, abantu bariramanta bavuga batari ko iyi derby ya 0-0, iyi derby irimo gufungana, iyi derby itabonekamo igitego bakiramanta. Ariko nyine izi match sometimes zijye ziba gutya. Twigeze kubona igihe Simba na Yanga nabo bajyaga bakina ugasanga igitego kirabuze. Twemeranyije ko man of the match yabande, ngewe nabonye umuntu witwa Richard na Ruboneka ari mu bantu naha amanota menshi, ariko bitewe nuko possession y'umukino yagizwe na Rayon Sport kurusha APR igenaye hari Richard. Richard Ruboneka ubundi amanota byagora kugira ngo wa mugani vuge ngo nge naye haruboneka bitewe n'abakinnyi yakuye mu kibuga, bite uzi ko ririya shot yateye nyuma mbonye mu kanya ko Kadimu yawukozeho, umusifuzi wo ku ruhande Mugabo wihutaga, ari Cucura ari Mugabo ntabwo yari kubibona. Darkonovic rero we dore ko abyumva. I cannot to speak about single name. We can say okay, our defending line. Sinavuga izina rimwe gusa, ushobora kuvuga umurongo wacu w'inyuma ugarira wakoze akazi gakomeye cyane. Birumvikana cyane mu gikipe duhanganye yabaga yabonye imipira y'imiterekano. Ni ikipe y'abakinnyi barebare kandi ntabwo byoroshye kubarinda mu gihe cyo gusatira. Ikindi kandi bafite nimero 11 mwiza, nibagize izina rye. Yego ni muhire Keve. Birashoboka cyane ko ari we mukinnyi mwiza ku kirenge muri shampiyona y'u Rwanda. Uburyo atera imipira y'imiterekano ndetse mbere y'uko umukino utangira nene nabibwiye umuzamu wanjye. Darkonovic ngo yabanje kuganira na Jean Pierre avuga turi umuntu mwitondeye ku set pieces. Keve ni umuntu ufite assist 11 muri shampiyona, ariko 6 muri zo ni set pieces. Kubera ko yari afite umwata kuzi kubitsinda biriya bitego. Yari yabwiye na Jean Pierre munyezamu witonde cyane. Ariko ibi bintu Keve afasha Rayon Sport cyane. Ibi bintu byateje Rwaserera mutabifata nk'ibintu byoroshye. Kuba Keve yaba umukinnyi mwiza, ejo bundi hano Jangwa ntiyatubwiraga ati niwe mukinnyi wenyine wa Rayon Sport wabanza muri APR, n'abafana ba APR barabizi. Ariko kujya kumupraisinga muri media onakasa, ariko nabaye ku rundi ruhande urumva yakomeje avuga ati Daud ariko muri kumbwira ati iyo ntabanzamo Pichu ati kuba ibibazo ati Daud yatakaje imipira 2 twari tugiye no gutsindwa igitego. Nige wakimubajije, namubajije ni igitekerezo wagize cyatumye Ismael abanzamo Daud benshi babona nka meilleur joueur w'ikipe ntabanzemo cyari iki. Arabanza arambwira ati ubundi abo bantu babibona gutyo babona Daud ari meilleur joueur w'ikipe ni bande.
bakoresha imyitozo bimeze bite turaseka arangije aravuga ati nabanjemo Pichu kuko twagomba kurinda nimero 11 wa Rayon Sport nibwo yahise akomeza kuri hari yavuze ati harya yitwa nde twagomba kumurinda kuko niwe mukino ufite ikirenge cyiza kurusha abandi we ibya Keve ya Praisinze Keve ashaka kumvikanisha ko Dauda atari kumushobora Dauda ariko n'ubundi ntabwo ari umumisiyoneri ikibazo twari tubaje cyari cya Dauda we atanga urugero kuri Keve rero ya ngira ngo ngewe uko mbibona ni ibisanzwe appreciation nzize kuri Muhire Keve ariko nanone umutoza Darikonovic ahita avugiraho murabyibuka ibyo yavuze kuri Mamadusi ibyo yavuze kuri Bacidiebere bande n'abaramputeraga buriya baje kuri ramputera avugisha ukuri ariko burya umutoza kuri kose singoga kukuvuga Frere yana presinga Keve ariko adakashije ubu ngereka mbabwire buriya Dauda we kuba we uri Dauda ubizi neza kuza umupira uri mu bakinyi beza nge nemera ko uri umukinyi muri APR none uzi umupira dariko nanayimubwira ni kubwanye nurese uko nge niko mbibona nubwo Dauda niwe mukinyi muri APR uzi umupira ariko siwe mukinyi ariko ashobora kuba atari we mwiza siwe mwiza Dauda ashobora kubona icyo kintu donc nanagaruka no kuri performance ye mbi asimbuye ashobora kubona kuri derby Dauda atagiye muri 11 kaba dariko ngeze kuri urwego umukinya akangirika mu mutwe complete akangirika yanajyamo agahita kina nabi kuriye bijya bibaho rwose je mbona ko rishobora kubona cyana biteye ariko simbona ko mu bamediatere batatu APR yagakwiye kubanzamo Dauda Yusufu yabura mu ariko je mubona nyine muri ibyo nababwiraga ko akwiriye gukina na Pichu ikindi kintu cyabaye muri iyo press conference habayemo akantu sinzi ni haba hazamo no gukeburana habayemo akantu kihangana hagati y'abatoza n'abanyamakuru abanyamakuru barimo babaza nk'abafana tugomba kubaza tugategereza igisubizo ntabwo umunyamakuru akora statement mu kibazo ngo ubanze kutabanzamo wenda Dauda uvuga uburyo ubibona uvuge ko Dauda ari igitangaza bitumbi umunyamakuru akajya kubaza umutoza ntabwo byumvikana uburyo utabanzamo runaka aho ngaho ubundi muri za kafu bahita bagusohora muri iyi mikino ya bazi ikibazo wowe bagusohora hanyuma wowe uzagaragaza uko ubyumva ariko ntabwo ujya guhangana n'umutoza muri press conference otherwise ntacyo umutoza yabaje kuvuga kandi ari we mutekinisi uje gusobanura ninde waruyoboye ariko icyo kibazo kiba ari cyuyoboye press conference yagerageje gusa yagerageje kuko yegeza ahantu avuga ngo next question umunyamakuru yatangiye kubaza ariko nabyumvise koko ntabwo nayigiye next question ariko no bisha yatangiye kurakara abanyamakuru babiri b'abakobwa bagoye cyane kwa manager kono wifitekereza tuve kuri derby ngira ngo ubwo turacyafite amatsiko ya match zindi ziri imbere ko igikombe cyari hagati y'amakipe abiri ariko ubwo ida muri weekend wovuye kuri derby ida muri weekend yarebye derby y'abagore Rayon Sport yatsinze AS Kigali kimwe ku busa mucyazwe na Emerance Rayon Sport yisetinga neza mu gutwara igikombe cya shampiyona hiti ninde ubyungukiyemo kunganya kwa APR na Rayon Sport aracyarimo abiri imikino 10 Rayon Sport byungukiyemo kuko iracyari imbere ariko igikombe kiracyari kure abantu ntibatekereze ko igikombe kiri hafi muri Rayon Sport ifite AS Kigali amanota 30 ifite AS Kigali APR ifite Gasogi Rayon Sport igiye kwakira AS Kigali ihite barajya muri camp y'equipe nationale nigaruka ihite yakira Mukura ihite isohoka gatatu izajya kwa Marine ive yije kwa Muhazi ive kwa Muhazi ijya kwa Etensei ayo makipe yose aragoye ukwezi kwa kane wundi niko kukwiye